kankubwire hari ibintu tujye dukora naba diamond babemoteye kwavuga ikintu erega ni satana abantu bararengana reka nkubwire ntago satana azashya wenyine azashyana n'ikipe yose yamukoreye tujye tubasabira tubasabira amasengesho wasabiwe n'abantu ntukayizera ayo wisabira uzajye bariyo wizera wenyine kwirinde ubere umuzamu w'ubugingo bwawe ububere maso kandi ahantu uzajya wenyine ntakagira abagushuka nk'ubukera tugikizwa cyangwa tugenda dukorera Imana muri ubu buzima twanyuzemo waricara gukabona baraguhuguye bakakubwira ngo ziranyigisho zawe ntuzamara kabiri nk'uko mwirwa mu ntego iminsi ngo nkoresha amagambo akakaye Ese reka nkubwira ko namwe mwakakaye mama mugira ngo nkoresha yoroshye kandi namwe mwarakakaye kwigisha abantu bo mu butayu kuzi ko kubigisha ari uguhinga muri kaburimbo turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwebwe mwese abakurikiranye mama Charlene official Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe turabashuhuje abari mu Rwanda mu ntara nyinshi zitandukanye turabashuhuje abo mu bihugu by'abaturanyi turabashuhuje mwese abadukurikirana kuri Mama Charlene official kandi tubasabiye umugisha w'Imana narabibonye mwebwe mukomeje gukora subscribe turabasuhuje kandi tubasabiye umugisha abakomeje gukora share namwe Imana nibaho umugisha abakomeje gukurikirana ubutumwa bwiza butandukanye jambo ry'Imana filme n'izindi nyigisho zo mu byiciro bitandukanye kuri Mama Charlene official Imana y'amahoro ibishimire kandi ikomeze kubana namwe ndetse turabashuhuje namwe abari mu bihugu bya Afrika aho mudukurikiranira turabashuhuje abari muri Amerika ruguru ni yepfo abari muri Europe muri Asia abari muri Australia turabashuhuje by'umwihariko turasuhuza abashinzwe umutekano bari mu bihe bikomeye byo kudufasha kwirinda COVID-19 ndetse namwe abaganga n'ukuri Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe mu kazi katoroshye ko kufasha abarwayi namwe abarwayi mukomere namwe abarwaje mukomere ndetse natwe dusigaye turi bazima gusenga tubivange no kwirinda kandi kwirinda tubivange no gusenga ndetse tugire humure ntago Imana yacu yapfuye nta nubwo yadutereranye nubwo COVID hari ntago ariyo yonyine izi ndwara ziri kugenda ziza nubwo zihari ariko n'Imana yacu igize gute irahari dukomere rero turi mu bihe bitoroshye ariko kubako kw'Imana isumba byose kuri kumwe natwe Imana rero ikomeze kubana natwe ibane n'abanyetorero mwebwe aho muri hose isengero zirakinze ariko urusengero rwo mu mutima ntago rukinze ni nayo mpamvu Imana idashobora gukwirwa muri rwa rusengero twubatse ariko ibasha gukwirwa mu mutima wawe turashimira Imana dusengera ahantu hose katwumva ntibizakubera intandaro yo kuzima no kugwa kubera ko Imana ntiba mu rusengero gusa iwawe mu rugo Imana irahari ahubwo ikurinze stress iguhaye agahe ko gutuza ndetse no kuyibazaho urebe ibyo waba warakosheje urebe intambwe utateye urebe ibyapfuye uharanire kubizura ibi bihe dukomeze kwibuka mu Imana murakoze cyane rero dukomeje nubundi kuganira namwe ijambo ry'Imana nkuko twagiye tubitegura ndashaka kukubwira ngo ndashaka ko tuganira aya magambo y'Imana turebe muri itangiriro ibice byaho bitatu murongo wa 12 dusome uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'iki giti z'icyo giti ndazirya uwiteka Imana ibaza umugore iti icyo wakoze icyo niki uwo mugore arayisubiza ati inzoka yanshukanshutse ndazirya iti ndazirya uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri kivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose uzajya ugenda ukururinda uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe nzashyira urwango hagati yawe n'umugore
no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzakomeretsa umutwe wawe uzarukomeretsa gatsisino kandi uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti kugwiza kugwiza nzakugwiza cyane umubabaro wawe ufite inda kugwiza nzagwiza umubabaro wawe ufite inda uzajya ubyara abana ubabara kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara nadamu iramubwira iti ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazirika ko utazakiryaho uzaniye ubutaka kuvumwa iminsi yose yo kubaho kwawe uzarya urya uzajya urya ibivamo ugombye kubiruhira buzajya bukwereramo imikeri n'ibitovu nawe uzajya urya imboga zo mu murima gututubikana ko mu maso hawe niko kazaguhe niko kuzaguhesha umutsima urinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo watwuwe uri umukungugu mu mukungugu nimuzasubira uwo mugabo yita umugore we Eva nuko ari we nyina w'abafite ubugingo bose Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika Imana niturengere cyane mureke mbabwire ndashaka kubabwira ngo buri wese abere maso ubugingo bwe ndashaka kubabwira ngo buri wese abere maso ubugingo bwe aya magambo ni amagambo akomeye yavuzwe n'Imana irakaye nkuko mu cyigisho cya mbere twabivuze Imana yajyaga iza gutemberera Adamu ndetse na Eva mureke mbabwire Imana ngo ijya kurema Adamu ngo yamubumbabumbye mu gitaka ngo ariko irebye Adamu ibona hari ikintu abura mureke mbabwire ntango arimwe muzi kujyanisha gusa n'Imana izi kujyanisha iyo uri kwitotomba ngo Imana ntinzi ntago indeba burgira babara Imana irakuzi kandi iranakureba iyo uri kuvuga ngo ubuzima urimo Imana ntibwitayeho buryo ubukosheje n'ukuri Imana burya ikwitayeho ndetse iyo uri kuvuga ngo Imana yaragutaye nta nubwo igufite muri gahunda zayo Imana igira umubabaro narinje kukubwira ngo umuntu wese Imana yaremye imugiraho gahunda kandi kamugiraho gahunda nziza ngo Imana yitegereza Adamu iravuga ngo si byiza ko aba wenyine ibona ko nyuma yo kurema Adamu hari ikindi igomba kumuremera imuremera Eva ngo ku buryo ngo Imana yamukoze mu rubavu igakuramo Eva ngo ariko ngo amukebutse nagira ngo mbabwire ngo Adamu ajya guseka ntago ari Imana yamubwiye ngo ngaho seka ahubwo ubwe byahise byikora araseka kuko yarabonye umuntu unejeje mu mutima we bishatse kuvuga ngo Imana yatushakiye amahirwe ahubwo nitwe tuyikuramo Imana ifite inzira yapangiye buri wese yo kunyuramo inzira nziza ahubwo Satani umugome w'umurimbuzi niwe udutandukanya n'ubushake bw'Imana agatuma dushaka kubaho kwacu ariko ubundi Imana ikintu itekereza kuri twe ni byiza gusa ntago ari ibibi hanyuma ngo Imana ibajyana gutura muri Edeni ngo barahaba ngo Imana ibereka imbuto bagomba kurya ariko ngo ibereka urundi rubuto ikindi giti irababwira ngo kira nimukirye ngo kuko nimukirya n'ugupfa muzagira gute muzapfa twarabisobanuye cyane ukuntu inzoka yegereye Eva ikamushoka ikamubwira ngo kuki murya byinshi ariko kira giti ntimukiryeho Eva abwira inzoka ngo Imana yarakitubujije ngo nitukirye tuzapfa inzoka ibwira Eva iramubwira iti ntago burya ari byo ntimuzapfa ahubwo Imana irashaka ko mutazamera nkayo nimukirya muzamenya ikibi n'ikiza mumere nk'Imana
Hanyuma Bibiliya ivuga iki ngo Eva aragenda arasoroma azanira umugabo hanyuma Imana ngo igaruka kubasura nk'uko yazaga ngo Imana irahamagara ngo Adamu Adamu uri he hanyuma Eva arihisha ngo barebanye ngo bagire ubwoba Eva ngo yavuze ijambo Adamu yavuze ijambo haravuga ngo uwa mugore wampaye umugore wampaye mureke rero mbabwira aha niho nashakaga nta muntu uzajyana mu ijuru n'undi hano umuntu uzajyana ikuzimu n'undi abazajya mu ijuru bazahurirayo batabizi n'abazajya ikuzimu bazahurirayo ntacyo bazi Imana ijya guhamagara abantu Imana yagiye iduhamagara idukuye mu bintu bitandukanye ahantu hatandukanye kandi Imana iduhamagara ifite umugambi utandukanye n'undi nk'ubu nge afite icyo mariye Imana wa utayimariye kimwe nuko nawe ufite icyo mariye Imana ngewe ntayimariye ariko twese turabanya mumaro narinje kukubwira ngo ucungire umutekano ubugingo bwawe nta wundi muntu kwe kubureba bera amaso ubugingo bwawe kandi ndashaka kukubwira muri iki gitondo ngo ujye utinya ahantu uzajya ukajya wenyine urukiko rwo mwijuru nirwo rukiko rwonyine reka mbabwire mwisi yababaho ruzabaho nta muntu waje kumviriza ibyo rubanza rwawe nta muntu umva nubwo abana bawe bagukunda nubwo umugabo wagukunda nubwo umugore wawe wagukunda mu rukiko rwo mwijuru uzaba ari wowe n'Imana mwenyine buri wese niyige kubera amaso ubugingo bwe niryo jambo nashakaga ko kubwira ndetse ndashaka no kugusobanurira ngo ku munsi w'urubanza ntago uzavuga ngo ni umugabo wanshutse wanjye niwe wabiteye umutware wampaye ntago uzavuga ngo umugore wampaye ntago uzavuga ngo abana wampaye ntago uzavuga ngo nakazi wampaye ntuzavuga ngo ni amafaranga wampaye ntago uzabwira Imana ngo ni icyubahiro wampaye ntago uzabwira Imana ngo ni ukubera uburwayi bwaguturutseho ntago uzabwira Imana ngo ni inzara yabinteye nta kwiregura nta kintu uzavuga nje kukubwira ngo bera amaso ubugingo bwawe ku giti cyawe hari abantu bashaka kubaho nk'ababikije abandi bantu ubugingo bwabo hari abantu bashaka kubaho ku nama z'abantu kandi izo nama zikaba mbi hari abantu bashaka kubaho kugira ngo bayoborwe n'abandi bantu mbese dufite abantu bazi ko ku munsi w'urubanza bazitakana abandi ku munsi w'urubanza ntuzavuga ngo ni umuvuga butumwa wagushutse ku munsi w'urubanza ntuzavuga ngo ni umuhanuzi wagutuburiye ku munsi w'urubanza ntuzavuga ngo ni bishop na potre wabitwigishije ku munsi w'urubanza ntuzavuga ngo ni pasiteri n'umushumba ku munsi w'urubanza ntuzavuga ngo ni corona yabiteye ku munsi w'urubanza ntago uzavuga ngo naraguye kuko insengero zikinzwe ntago uzavuga ngo naraguye ngo kuko ngo banyereye imbuto mbi ntago ku munsi w'urubanza uzavuga ngo ni iki cyambujije gukizwa ntago uzavuga ngo amagambo bamvunze niyo yancogoje ku munsi w'urubanza uzaburana uri wenyine ujye utinya ahantu uzajya ntawe muri kumwe mureke mbabwire hari urugamba narwanye no kuva kera muri uyu murimo wa Imana abantu baba bashaka kugenda nk'uko bagenda abantu baba bashaka kubwiriza nk'ibyo babwiriza abantu baba bashaka kubwiriza ibyo bakeneye baba bashaka kwimvugo za wari zibaturutseho ariko nje kukubwira ngo Imana impamagara ikambwira ko ngomba kuba umuvuga butumwa umurongo yampaye w'ibyo ngomba kuvuga nta muntu ugomba kuwuvuguruza naho wamufiteho ububasha kandi aho kugira ngo mbeshye nge naceceka aho kugira ngo Imana izampore ko navuze ibyo ntari nkwiriye kuvuga ahubwo yazampora ko naretse kubivuga ngewe nzajya mu ijuru ukwanjye ku giti cyawe nawe uzajya mu ijuru kwawe abagushuka n'abaguca intege abakuzimya n'abakugira inama umuntu nakugira inama nziza mujye mugendana ariko umuntu nagucogoza ntukamwemerere uzi ko hari abantu batuyobora ngo tujye twigisha ibi tuvuge ibi ukagira ngo bafite ijuru bazatujyanamo umuntu araza akaguha umurongo ngo dore ibintu mukwiye kubwiriza ngo dore ibintu mukwiye guhanura ngo dore ibintu mukwiye guhuguraho abantu urambwira ibintu nkwiye kwigisha abantu se hari ijuru ufite ngo uzanjyanemo
hari ubutabazo ugira ngo uzantabara, hari uburengezo ufite ngo uzandegera. Nzajya mu ijuru ndwanya urugamba ku giti cyanjye, nawe ujye mu ijuru urwanya urugamba rwawe. Ntabwo ngomba kugendera ku marangamutima yanyu, ngomba kugendera ku cy'Uwiteka ambwira, kuko ari we ufite ijuru azanjyanamo. Ibi bintu byanyu, ibi bintu byanyu twigisha ngo twabakomereke, urakomereka. Nimba uri umunyamatiku ukaba umunyamahane, uzajye kubibwira COVID-19 harya ya ndwara nshyashya ngo yitwa Delta. Nyibutsa we, iriya ndwara nshyashya. Nimba uri umunyamahane uzajye guhangana na corona. Nimba ugira umunwa muremure ukaba uzi kujonjora, uzareba ubugome corona iri kudukorera. Nubona corona ariyo nziza nkaba mubi, nukuri kose nzayamanika. Mwigize abantu muzi kujonjora amagambo tuvuga, mureke mbabwire byose ni hahandi. Byose ni hahandi, mwakumva mutakumva. Kwirirwa mukritika, mukirirwa mujonjora, urajonjora, ujonjora iki? He baba we, ariko ninde ukigira ubwoba? Ninde ukigira ubwoba? Ntimukadutere ubwoba. Ayo matiku yanyu, ayo mazimwe yanyu, ayo magambo yanyu aradutera ubwoba. Se byose ni hahandi, imbere twagiriye ubwoba, se ibyo twabivamo? Ngo umuntu ajye yigisha yibombaritse ngo hatagira iri gucika, mwebwe se ibyo mukora ko bitabacisha umutwe? Ibyo mukora ko bitarabica? Ibyo mukora ko bitabafungisha? Ibyo mukora ko bitabatera isoni? Hanyuma ibyo tuvuga twebwe ngo biba ari byo bidutera isoni? Ko mudaterwa isoni n'ibyo mukora, twebwe duterwa isoni n'ibyo tuvuga gute? Nta soni mfite, nagira iz'ibyaha byanjye. Imana ibarengere, kandi Imana ibiteho. Umuntu ugasanga yibombaritse ku mugabo we cyane, kandi yagera imbere y'Imana ntiyibombarika. Ugasanga umuntu atinya umugabo we, yanyica yanta, ariko yagera imbere y'Imana ntayitinye. Umuntu akibombarika kuri bosi umuhemba, ariko yagera imbere y'Imana ntatinye. Umuntu akibombarika ku muntu umutunze, ariko imbere y'Imana ntimwibombarika. Umuntu akimunyamunya ku muntu umuyoboye muri iyi si, ariko imbere y'Imana mukayubahuka. Ariko nje kubabwira ngo nidupfa twese tuzajya hamwe, nubwo tutazaguma hamwe. Agakiza kanjye ntikabitse mu kawe, ubugingo bwanjye ntibubitse mu bwawe, n'ubugingo bwawe ntibubitse mu bwanjye. Mureke mbabwire ikintu cyanteye ubwoba muri iri somo rya Adamu na Eva n'inzoka. Njye nari nzi ko Imana niza izahana Satani wenyine, inzoka. Eva ikamureka na Adamu ikamureka. Mureke mbabwire, ntago uzavuga ngo ni umugabo wanjye wabiteye, ntago uzavuga ngo ni umugore wanjye, ntago uzavuga ngo ni umuyobozi wanjye, ntago uzavuga ngo hasohotse iri tegeko, ntago uzavuga ngo urabona iki gihe dukoremo ni hatari, ntago uzavuga ngo rega banze kubyumva, ntuzavuga ngo banze kubyemera, banze ko nkizwe iwacu riri reka da. Ibyo bintu ntago bizaba bihari. Umugabo ati ni umugore, umugore ati ni inzoka. Imana igiye guhana yahereye ku nzoka. Imana ibwira inzoka ngo nkugize ikivume, nguri ikivume ngo mu nyamaswa zose nta nzoka mbi, nta nyamaswa mbi zamera nkawe. Iravuga ngo ngushyize urwango hagati yawe n'umugore n'urubyaro rwe, azaguca urwa hagukubite ikintu bita amena umutwe wawe, ngo ariko nawe uzamurya agatsisini. Imana irangije ikurikizaho umugore, iramubwira ngo uzajya urya ari ukugeza gute, uzajya ubyara ari uko babaye, kandi kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo, ijya ku mugabo. Iramubwira ngo ubutaka buzakwerera amahwa n'ibitovu. Amahwa n'ibitovu byazanywe n'icyaha, ubundi byari twari kujya twirira pome n'ibinyomoro n'amapapayi n'amaronji n'amandere nasha, none ibihwa ibitovu. Ngo kandi umutsima uzagutunga uzawukura mu byuye. Ni uko Uwiteka yabyubatse kandi byahise byubakika.
kuki Imana yababari itababariye umugore cyangwa kuki itababariye umugabo kuki wa yabahanye kankubwire hari ibintu tujye dukora naba daimoni babimuteye kwavuga ikintu erega ni satana abantu bararengana reka nkubwire ntago satana azashya wenyine azashyana n'ikipe yose yamukoreye tujye tubasabira tubasabira amasengesho wasabiwe n'abantu ntukayizera ayo wisabira uzajye ubari yo wizera wenyine kwirinde ubere umuzamu w'ubugingo bwawe ububere maso kandi ahantu uzajya wenyine ntakagira abagushuka nk'ubukera kera tugikizwa cyangwa tugenda dukorera Imana muri ubu buzima twanyuzemo waricara gukabona baraguhuguye bakakubwira ngo ziranyigisho zawe ntuzamara kabiri nk'uko mwirwa mu ntego iminsi ngo nkoresha amagambo akakaye ese reka nkubwira ko namwe mwakakaye mama mujya ngo nkoresha yoroshye kandi namwe mwarakakaye kwigisha abantu bo mu butayu uziko kubigisha ari uguhinga muri kaburimbo nimba mvuga amagambo akakaye menya ngo ndi kuyabwira abakakaye umunsi muzaba mworoshye muzumva amagambo yoroshye kuki mukeneye kubwirwa utugambo twiza ariko kandi muri babi kandi mureke mbabwire kintu gikomeye njyewe mbabwiriza nkoresheje amagambo iyantumye yo niza ntango ari amagambo iyo ntago izaza n'amagambo nge sinagukozaho n'urwara sinanagushobora da wana nkubita mwana ntangira raporo mwana mpiga ndabizi mujya mubikora ariko nje kukubwira ngo yo niyihagurukira ntago izanegosiya nawe ni nge yaritumye ngo tudiriringe urumva tunegosiye wihanukizwe nkurembikeho ibiganza ngusengere ariko yo niza izazana umujinya kandi umujinya ufite ibimenyetso ndetse bikomeye hari ikigisho nasohoye ndababwira ngo uzirinde Imana ntizagutumeho kabiri yivuze rimwe izi kubwira ngo mwana wanjye yagaruka ikaza ivuga mwana w'umuntu Imana igiye guhana Adamu na Eva ni inzoka nta numwe yababariye hagwa Imana kera bajyaga rero badohogura mama Charlene urabona izi nyigisho zawe n'iki gihe tugezemo ibi bintu bishobora kugucisha umutwe byaguteza ibyago nareba umuntu uri kunyigisha ngasanga igihe nabaga mwihene kwa Petero ntiyigeza nahansura ngo nzenera agati kisabune gose mama Charlene nimba ushaka kurama no gutera imbere dore uracyari muto uhagurutse neza mwivuga butumwa ibi bintu wigisha ubyirinde nareba umuntu uri kubimbwira abana batanu ndi kurera nta kiro cy'umucera arakinzani aranzanira nge bundi gira detaye ngira imibare imeze gutyo nticara nkareba iyi Imana yandeze kuva ndi umwana ikangirira icyizere mu muryango wanjye ikantoranya nta mashuri nize ndi umuntu umeze nk'itorosho ndi umuntu wabaye umuyaya ikandaruza ikankarabye ikanyesha ikampa umuzingo w'ibitabo ikambwira ngo genda umvuge ngahagarara mu kimbo cyayo kabwiriza abakomeye n'aboroshye kavuga uyu muntu koko ntari kumvangira Imana ngenda nyishyira imbere mu buzima bwanjye niyo mpamvu nanjye yashyize imbere hari ikigisho nigeze ntegura mbwira abantu ngo aho Imana uyishyize niho igushyira iyi Imana uyamamaje nayo irakwamamaza iyi Imana uyipfuritse ukayihishiyo nayo iragupfurika ikaguhishiyo Imana iyo uyishyize imbere nayo igushyira imbere Imana iyo uyishyize inyuma nayo igushyira inyuma Imana iyo uyishyize munsi y'ibirenge byawe nayo niho igushyira burya ho wayishyize niho yagushyize ariko nakubwira ngo uzuyishyira ahandi nayo igushyira ahandi Imana ishimwe nge narinje kubabwira muri ubu butumwa muri iki cyigisho narinje kukubwira ngo ubere ucungira umutekano ubugingo bwawe nta wundi ubukubikiye ni wowe ubufite cungira umutekano ubugingo bwawe ni wowe ubufite cungira umutekano ubugingo bwawe ni wowe ubufite
imbere yawe n'Imana ntihakaboneka amafaranga, imbere yawe n'Imana ntihakaboneka abana wabyaye, imbere yawe n'Imana ntihakaboneka umugabo mwabanye, ntihakaboneka umugore, ntihakaboneka akazi n'ubutunzi. Ibyo byose bijye bijya inyuma, ariko Imana igihora imbere mu myaka yawe yose yo kubaho. Abantu rero batazagu nk'ubu abantu basigaye babayobya, barayabayobya, njya mbona ukuntu babayobya, birirwa babahungiza, bafite inyigisho zo kubahungiza, bakaguhungiza. Tuzigira mu ijuru, Imana ni urukundo, kugira ngo niryo babateguriye, bafite inyigisho zo kubahungiza. Ma uzarijyamo, Imana ni urukundo. Amina. Imana ni imbabazi. Haleluya. Twarababariwe. Haleluya. Tuzajya mu ijuru kubw'ubuntu. Amina. Mama we, niba bahungize bakwemerera ijuru, se hari iryo bagira nibura? Ngo baba banze nk'ubu. Hari abantu bategura inyigisho ngo nimo ndashaka ijambo ritabangamira abantu. Nta muntu wabona ijambo ritabangamira abantu ririmo, ntabwo wabishobora. Abantu bararibwa. Bibiliya iravuga ngo amatwi yabo ngo azaba barya mu minsi y'imperuka, ngo badashaka kumva inyigisho z'ukuri, ngo bashaka kumva inyigisho z'ibyo bararikiye. Bazabizeza amahoro ariko ntago bayatanga, bazabizeza gutabarwa ariko ntago aribo batabara, bazabizeza kurengerwa ariko ntago aribo barengera, bazabizeza ngo barabasengera ariko sibo babisohoza. Twese turi abacashuro ku Mana. Uwo muntu uvuga ngo arakurenze, ngo ashobora kukubwirira Imana bikemera. Uko njyewe nshobora gusaba Imana, niko nawe wayisaba. Kintu Imana idakunda n'ibyaha n'amanyanga. Ntabwo ari njyewe ujya kumanura Imana kuruta uko wayihamagara. Mwiringiye abantu mwabagize nk'ibibumba, abantu mwabagize ibigirwamana. Nubonye aho umuntu aba ari umuyobozi mu rusengero, abantu bakamwubararira kurusha Imana, abantu bakamuha icyubahiro kurusha Imana, bakamukurikira kurusha Imana, bakamuhindira umushyitsi kurusha Imana, yakinjira bagakangarana. Ariko Imana abantu bakabaho nta kibabwiye. Abantu mwabagize ibibumba, niyo mpamvu Imana izajya ibimena buri munsi muri kubakururira ibyago. Tugiye gusenga Imana igukangure, ubere ucungire umutekano ubugingo bwawe. Ni wowe ukwiye kububera amaso, ni wowe ukwiye kubera amaso ubugingo bwawe. Bera amaso ubugingo bwawe. Ntabwo uzabwira Imana nta kintu uzayireguzaho. Mureke dusenge. Mana nziza, ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rirahindura, ijambo ryawe ni inkota ityaye, ijambo ryawe rirubaka, ijambo ryawe rirasenya, ijambo ryawe nta kosa rihari, ijambo ryawe ni nk'amazi amara inyota, ijambo ryawe ni umutsima utera imbaraga, ijambo ryawe ni umuriro utwika abadayimoni, ijambo ryawe ni inkota ikebera mu giyombi, ijambo ryawe rirarohora, ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rirazura, ijambo ryawe rirakiza, ijambo ryawe haleluya, ijambo ryawe rirahembura, ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rirubaka. Ndagushimye Mana, ndasengera abantu bose bankurikiranye bahindurwe n'ubu butumwa. Hindura amateka yabo yo mu mwuka, girira neza bakuru n'abato, girira neza abazungu n'abirabura, girira neza abakomeye n'aboroshye, girira neza abize n'abatarize, girira neza ibyiciro byose, girira neza bakumenye n'abatakuzi. Rambura ikiganza cy'imbabazi, tera ishyaka abantu bawe, batera umwete Mana, bagire neza mu buryo bwose, bakumenye kandi bakuzirikane. Ndagushimye ko wadushyigikiye muri uyu mwanya, ukaba wabanye natwe. Cyubero n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Mbifurije amahirwe rero yo gucungira umutekano ubugingo bwanyu, kandi aya magambo akomeze kububaka. Muba abantu Imana ishobora gukoresha iby'ubutwari, muba abantu bashyitse mu maso y'Imana. Mana ibahe umugisha rero, mukomeze mukore share, musangize abandi ibi biganiro, mukomeze gukora subscribe n'abayikoze turabashimiye cyane, kandi mukomeze kuduha inama n'ibitekerezo, mwandika naho hepfo kuri comment. Iy'amahoro ibishimire. Amina.